Ikinamico. Shuti muteze amatwi radio Rwanda namwe bakunze b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba itorero ndamutsa rya RBA ryabateguye umukino witwa Umurunga w'urukundo wanditswe n'umubyeyi Destur Sylvia unonosorwa n'itorero ndamutsa. Muri iki gihe ingo nyinshi zirasenyuka kandi nyamara aribwo zicyubakwa. Ese ni iki cyihishe inyuma y'izi gatanya za buri munsi? Ni umutungo se? Ni umuryango mugari se? Ni ugucana inyuma se? Ese nta buryo abashakanye bashakira umuti w'ibibazo baba bafitanye amazi atararenga inkombe kwa kenshi baba banapfa ubusa? Uyu mukino ubahishiye byinshi. Ko nkubaza se ntusubize. Nshobora kumenya ibyo urimo Umurungi? Icyo ushaka nko gusobanura n'ikisa amaso yawe atabona. Okay. Ushobora kumbwira impamvu urimo gupanga utwaye twose mu bikapu n'ivarisi? Ariko uwamba bari ukamvugisha make Sositeri. Wampaye amahoro rwose nkigendera neza utamvugishije menshi. Yewe, icyemezo se cyo kugenda noneho wagifashe. Ugiye hesema? Njya hese nyine. Ukubizi ngiri wacu. Nyine se ko nta babyeyi ugira, nta n'umuvandimwe ugira. Wahukaniye. Nge niho nshaka kumenya. Sositeri ntabwo nahukanye. Kuva kera nakubwiye ko nge ntazahukana. Ko nunambabaza nzihangana. Kuko singiraho nahukanira. Ariko kandi nakubwiye ko ninanirwa kwihangana. Bikaba ngombwa ko nsohoka muri uru rugo. Ntabwo nzarugarukamo rwose. Ukaba ushatse kuvuga icyo Umurungi? Nshatse kukubwira ko nigendeye. Narihanganye bihagije. Nawe ukamfata, nawe ukanoteza. Witwaje ko ntagira ababyeyi ntazabona honge. Ndagiye noneho. Umurungi. Genda rwise. Ariko ntugende umbeshyera. Ntunyitwaze wa mugore we. Ntacyo nkugize, ahubwo ni wowe wampemukiye. Guhemukira nakugize. Utampemukira? Nakugize nti. Ko ari wowe umaze guhinduka. Wabaye igikoko. Nkakureba nkibaza ni uri Sositene twakundanye tukabyarana umwana wacu chance. Nanjye nsigaye nkureba. Nkibaza ni buri Umurungi nakunze. Kuko uko iminsi yagiye itaha wagiye urushaho kuba umugore mubi cyane. Sinigeze mba umugore mubi Sositene. Ahubwo niwe wambereye umugabo mubi. Kandi nakomeje kukubwira ko mama waduteranya. Ntunyumve ahubwo kumva ibyo akubwira. Ndakwiyamye Umurungi, ndakwiyamye. Ndakwiyamye wa mugore we ntiwongere kwibeshya ngo uvuge mama mu kanwa kawe. None se washakaga ko nizera we kurusha uko nizera mama wambyaye akanyonsa akankuza wowe? Wowe Sositene nari umugore wawe. Naragusanze ngo twubake urugo. Ntabwo naje nje gusenya. Niba utanyizera ukumva ko ibyo mama wamvuga hari ukuri. Ntacyo reka ngo amahoro nigendere maze tuze. Ibyo n'urwitwazo Umurungi, ibyo n'urwitwazo. Ibyo si byo byatumye usenya ngo ugende. Ahubwo ufite izindi gahunda ugiyemo. Ariko niko Sositene ubona koko ntarihanganye bihagije kugeza ubwo ngiye bwanjye nkwifatira n'inshoreke yawe ngo ni Matilda. Byose niwe wabinteye ariko kujya mu nshoreke nabyo niwe wabinteye. Wanze kubyara undi mwana kubera ntabwo ari ukumpima, ntabwo ari ukunyangasa. Ibyo bifata uko bishaka Sositene. Ibyo bifata uko bishaka. Uko mbishakane. Ndatekereza ko nta mpamvu mu by'ukuri yo gutigiye mu magambo tumaze imyaka irenga 2 tuvugaho kandi ntacyo byatanze. Cyangwa agenda ubaze nyuma. Urasubiriye wa mugore we? Urasubiriye Umurungi? Ko ari wowe wagushyize mu mutwe ko nanze kongera kubyara undi mwana ngire nti. Ubwo azakubwira impamvu nyine. Hanyuma se umwana wacu chance biragenda bite? Chance ndamutwara. Watekerezaga ko musiga? Ntwarira umwana Umurungi. Ntwarira umwana. Umurengana hanga. Chance yamaze kwitegura. Azi neza ko nigendeye. Ko tujyana. Ko ariko azajya aza kugusura igihe abishakiye nawe kwamusura. Urabyumva? Erega ndumva harabiteguye kera. Hewe. Ndumva haramaze gupakira mu mutwe w'umwana ibi bintu. Wamunteranyijeho mbese. Ibyo sinabikora Sositene. Ukabone mama wateranye ngo ujye uranye nuko nteye. Kandi mugore we. Nta soni wowe. Uzongere guhingutse ijambo mama wanjye mu kanwa kawe. Nakubujije inshuro magana gahe. Ngaho fatu twumvira hanga. Fata ugende. Nusohoka muri uru rugo. ntuzibeshye ngo wongere kuwakoze ibirenge aha ngaha. Umura rwose iyo gahunda nayo ndagukize Sositene ndagukize. oya fata byose umvira aha ngaha
nta soni nkize n'iziki zawe ntuzongera gukubitwa ukundi nta soni wowe singutindira rwose singutindira umva ndavuze ngo gira utumuke none ahangaha urumva umuryango urakinguye gira vuba singutindira rwose mu kanya ndaba ngiye gusa nindenga uyu muryango ndahumeka ndaruhuka kuko sosite nta wundi muntu nigeze nkunda nkawe mu buzima bwanjye ariko kandi sinzakubabarira ukuntu memukiye ndavuze ngo gira vuba umvira ahangaha genda kurambira ariko se ubundi gira vuba umvira ahangaha nta soni mama papa aragukubise nabyumvaga humura shanse humura ntacyo mbaye meze neza oya mama urimo kurira urambeshya papa aragukubise wamaze kwitegura twigendere mwana nakubwiye ngo ugende wenyine ntujyane umwana ntiwibeshye ngo urenze umwana wanjye amarembo wohohe wenyine sinzi iyo ujya ugende wenyine umva sha ari shanse vayo hano none ahangaha vuba uruhande rwa nyoko agende wenyine yizire hano ngwino urumva yizire ndanze ndajyana na mama wanjye ntansiga hano umaze kumukubita ndakurira umwana nawe murekura ariko sinsiga umwana wanjye we ariko nawe murekure ndekura shanse yasinziriye umurungi mbonye asinziriye ariko hakomeje gushiguka cyane yamenaguritse umutwe mu modoka yaje arira atarekeraho birumvikana ko yakomeretse rwose erega ababyeyi iyo batanye bitera umwana ihungabana buriya bizagumya bimukomeretse azabikira atinze ashobora no kutabikira ko nanjye ndi umuntu mukuru numva ntazakira kuba natandukanye na sositene naramukunze kandi yarambabaje ku buryo ntazongera gukunda humura umurungi uzongera ukunde rwose uracyari muto ntiwihebe cyangwa ushobora no gusubirana na sositene ntawamenya utiki goda utiki ngewe nsubira kwa sositene maze ubu ushatse navuga ngo nkiruhutsa kuko uriya rugo narubabariyemo bihagije aha dore aho nibereye simvuze menshi iby'abagabo n'abagore mbigendera kure nahavuye maze kunanirwa narihanganye bihagije icyemezo nagifashe nzabaho njyenyine kugira ngo nkomeze kubana na sositene turyagagurana anca inyuma ansuzugura agira ati umurungi ntubona ko ubu wahavuye wasanga sositene ataryamye yabujijwe n'iki ahubwo yicaye umutwe uri mu biganza arimo yibaza ibibazo magana ibyo yagukoreye byose ngo abyicuze maze akarindira gato uburakari bwawe bukagabanuka akazaza kugusaba imbabazi rwose yewe aho ngaho uribeshye goda sositene ni umugabo udasaba imbabazi mu buzima bwe kandi nanjye umuntu ndiyizi sinjya mbabarira iyo ngukunze ndagukunda ariko iyo umpemukiye ndagusiba nuko bimeze uribeshye cyane rwose ntawasiba urukundo burya urworosaho akantu ariko igihe cyagera rukongera rukazamuka kuko wakundanye na sositene ndabizi sinjye rero wabeshye ko twakundanye se yabuze kubona tunaniwe kubyara undi mwana nyina akamwoshya ko ari ubushake bwanjye nawe akabyemera intambara zigatangira zikarota mu rugo kuba sositene afite mu mutwe horoshye akumva amabwire sibyo bivuga ko atagukunda ahubwo dawasaze cyangwa uratinyuka ukarengera sositene ngo aracyankunda cyangwa wibagije ko yarasigaye anca inyuma ubwanjye namufatanye na sekereteri we Matilda ibyo se bivuga ko akunda Matilda kukurusha ashobora kuba yarataye umutwe akajya gushakira ubuhungiro kuri uwo mukobwa nawe agasanga umutwe udakomeye bikaba bivuga iki rero bikaba bivuga iki kuzi neza ko guca inyuma mwashakanye ari impamvu ikomeye y'ubutane umurungi uracyananiwe uracyafite agahinda reka dutegereze iminsi mike turebe ko sositene azikosora akazaza kugusaba imbabazi oya wiseka sositene ansaba imbabazi gusa mvuye mu rugo ntari maze iminsi ndara mu cyumba cy'abashyitsi ariko ye ko atigeze aza kunsaba imbabazi ngo twiyunge aha goda ndakumva niba haruze amagambo sositene yambwiye ngiye kuhava ngo nintumuke ngo sinzongere kumusubira mu rugo n'andi magambo menshi akarishye aha ko iyo umugabo n'umugore bashwanye se babwirana amagambo mabi gura ko bashobora no gutwika urugo kakahava yewe namuhaye rugari rero ngiye gutangira ubuzima bushya n'umwana wanjye shansi nawe natangira ubwe birarangiye hagati yacu ni ukuri kandi sinkubeshye sha umurungi amahirwe masa ndabikwifurije ahubwo reka tujye ku yindi sije nari nanabyibagiwe
yanze wayimboneye se nyine muri home banze ngo ntabwo bakodesha icyumba umuntu ufite umwana ariko hari undi mukomisiyoneri warambwiye ko aza ahantu indi nzu nziza kandi ifite byose uretse ko ari ntoya ndafata iyo ngiyo ntacyo rwose iyo ngiyo irampagije nta kibazo mpfa kubona aho mpongera nkibagirwa Sositene ahasigaye namubwira iki nagume wenyine muri iriya shato twari dutuyemo ajya ayoborwa na nyina namubwira iki icyo nge shaka si ubukire ni umutekano ariko nkubaze ikintu Umurungi iki ntugikunda Sositene utiki risubiza aho uri kuye Sositene nibyo sinkubeshya yewe urumva Umurungi yaraye yigendeye yatwaye na chance kandi ngo ntazagaruka nibyo nari ngiye kukubwira ngira ngo nka mushiki wanjye utabyumva na rubanda ntari nabikubwira ya baba koko Sositene urashyize utandukanye n'umugore wawe niko Sositene uratinyutse koko uretse nyuko aragusenyera wibeshyera mama mama se niwe wabwiye Umurungi ngo ahambire utwagende nzi neza ko mama ntamubeshyera yarambyaye nanjye ndamuzi ntabwo rero namurengera nzi neza ko ibibaye mu rugo rwanyu bifitemo uruhare ni wowe na mama shyira hasi mama Espera shyira hasi mama mvuga ari kureke mama umushakaho iki nanjye ni mama di kandi ibyo nkubwira nawe ndagenda mbimubwire mama niwe wateye umwuka mubi mu rugo rwanyu agenda kuminjiramo utugambo tubi aguteranya n'umugore wawe mama ariko ntacyo yavuze kitari ukuri mama icyo yavuze kitari ukuri nta n'icyo yagombaga kuvuga Sositene ntiyagombaga kwivanga mu rugo rwawe gusa icyo nakubwira ni uko nawe nta byawe umuntu w'umugabo ararekanye nakamusenyera umuntu w'umugabo atuma umutwe agashakira imbaraga kwa sekereteri we si ubwo niba utanyumva uri mushiki wanjye ninde wundi uzanyumva Espera ubwo ugiye kujya ku ruhande rw'Umurungi kandi amaze kunta yagiye nta ruhande na rumwe njyaho hanyuma se icyo nakwifurizaga ni urugo rwiza ni uko wakubaka ugatunga ugatunganirwa ariko wowe rwose ntiwabishatse kuko utigeze uba umugabo ureba kure njyewe icyo napfuye n'Umurungi ni uko yanze kubyara none chance waramutoraguye ariko yamaze kubyara chance yanga kongera kubyara undi ngo ajya abona uko yirirwa mu bagabo bunga muri abo bazungu bakorana ibyo nta gihamya na gito bifitiye ni ibigambo mama yashyize mu matwi yawe niba ari uwaciye inyuma undi uzwi ni wowe kuko baca umugani ngo igisambo ni igifashwe none ni wowe ubihombeyemo mbihombera mu ntese mbihombeye mu ntera yo Sositene niba wibwira ko ntacyo uhombye uri umurwayi ufite ikibazo usenya urugo rwawe none ngo ntacyo uhombye urugo se ntabwo rwongera rukubakwa ngaho ugenda usa nasane nakubwira iki cyangwa wabeshya ko urugo basannye rukomera nk'urugo rwa mbere ibyo ni ibibazo byanjye si ibyawe ninjye uzaba nzi uko rukomeye cyangwa rudakomeye urihombeye gusa baba urambabaje ariko nkubabaza iki kuba ubuze umugore nk'Umurungi koko umenye ko hari icyo ubuze kandi gikomeye utibagiwe n'umwana wanyu chance mukomeye atari nyina se wihaye kumukomeretsa turugo akamwohohana sinanze ko amutwara ku ngufu akanga kananira niba Umurungi ageze aho afata inzira akagenda nuko byari bigeze kure Umurungi ntiyari gupfa kwivana mu rugo asanga nyina se asanga nyirasenge se asanga nyina wabo se Umurungi aguhunze kuko wari umugeze nagenda abeho ubuzima bwe nanjye ntagira ubwanjye bushya ntagende rwose nakubwira iki amahirwe masa gusa ntuzatinda kubona ko wibeshye nibeshye ariko nibeshye kandi Umurungi uzamwifuza utakimubonye arewe wowe naca bugufi nkisuzuma narangiza nkajya gusaba imbabazi nsaba imbabazi nzisaba ndengeye uzisaba Umurungi umugore wawe Sositene njyewe ishyura amafaranga 399 umurikira umuryango wawe cyangwa se ukorera bizinesi ukoresha amashanyarazi ya Mobisol. Ushobora kongera ibikoresho nka televiziyo, radio ndetse na mobi charger ituma usharija amatelefoni menshi icyarimwe. Nezezwa no kureba umupira w'amaguru, filime z'amaseri ukoresha amashanyarazi ya Mobisol. Hamagara 2345 ku buntu uhabwa ibisobanuro. Umurasire mwiza ubuzima buhebuje. Sositene urasinziriye oya matiri
ntabwo nsinziriye. none ko nagupfumbataga ntunyeganyege nk'aho mpfumbase igiti. reka nsinzirisha. gusinzire kandi numva no gusinzira byakunaniye cyangwa ufite ibibazo sosite. ariko ibibazo bihera. nanjye nibyo ndi kwibaza rwose ku kazi ko nta bibazo mbona bihari nkaba mbona kanagenda neza n'iki kiguhangayikishije kuba. ariko ibyo bibazo bibizanira ikimatiri ngo waretse nkisinzirira ko naniwe ko. oya sosite weya rwose ntukamfate nk'umwana ngaho ureba mbere twarakundanaga twaba turi kumwe tugaseka tukishimisha ariko ubu nsigaye mbona ugenda uhinduka ntazi ukuntu usigaye umeze pe. kuva umugore wawe yagenda warakonje. ariko materi ntabwo iyo uzanye ibibazo by'umurungi hano. erega mfite umurungi mushyire hasi yaba umugore wanjye ntakiri umugore wanjye urumva ubu ni wowe turi kumwe. umurungi uhora umuzamura mu biganiro kubera iki wowe. simbizi sosite njya ntekereza ko utigeze wibagirwa umuntu. ariko se ubona namwibagirwane materi ko abakobwa mudashira ubwana. umurungi yabaye umugore wanjye imyaka igera ku 10 yose. umurungi dufitanye umwana twabyaranye shanse. umurungi urumva namwibagirwa nte koko. mbabarira ndabyumva sheri ariko mba numva nkomeretse ku mutima pe. urabizi ko ngukunda sosite. nanjye ndagukunda sha materi. kugomba kumva ko ibyambayeho bikiri bishya. nta mwaka urashira umurungi agiye sinongera kubona umwana wanjye. umurungi yahinduye nimero ya telefone. umurungi yahinduye ishuri ry'umwana. umurungi urumva ko bigoye kubona shanse. ubwo se ko umugore koko yakwibagiwe we wamwibagiwe sosite ko wasanga yarisangiye undi mugabo. ko niyo nakwibagirwa umugore wanjye sinakwibagirwa umwana wanjye. ndabyumva nanjye ntabwo nakubwiye ngo wibagirwe umwana wawe pe kuko ndabizi ntabwo bishoboka ariko ujya ugerageza ntituba turi kumwe byibura unyereka ko wishimye. humura matiri humura kandi umbabarire ko hari igihe nyine bimbera umutwaro. ni ku gikobwa ntubizi ko ngukunda se. urabizi ko ngukunda ibindi ubyirengagize pe. nanjye ndagukunda sosite ngaho bazi mfumbata. gusha gira hino. sureba eshanu ntukaze kunsura ngo nurangiza uryame mu buriri bwanjye nk'umutungo. oya sha oya sinzongera ngaho ugira hino sha. nibyo ntiwishimye. ndishimye nukuri ndagukunda sosite ariko mbona umurungi akomeza kuba agatotsi mu buzima bwacu. ngira ubwoba ko umurungi se kandi nk'ibyo bigaruye ute koko matiri nk'ibyo bigaruye ute naho ukunda kuzura akaboze. byari bitangiye kugenda neza none urongeye ugaruye umurungi nk'umurungi uba umugaruye ute. mbabarira sosite mbabarira nukuri ntabwo nongera sosite ko umurungi ntawe kibi wawe kuba rwose uri wenyine ufite rugari wazaretse iyi wikendi ze tukazirirwa na mu rugo iwanyu maze nkakwitaho nkaguterera ipasi nkakumesera nkagusasira. oya si ngombwa matiri ntabwo ari ngombwa. ibyo bifite umukozi ubikora kandi muhemba neza byose arabikora nta kibazo. oya ntabwo ari ngombwa pe. oya yego ariko nta kuraza nta nubwo gupfumbata nk'uko ngupfumbase sibyo. urabivugaho iki sheri urabyumva utenje tukabana iyi wikendi yose wenda nkazaza kuwa gatanu nkataha kuwa mbere ariko rwose nkagufata neza. matiri karame umutima wanjye utaranyemerera kuryamana n'undi mugore mu buriri bw'umurungi. ariko se kubera iki. oya matiri ngomba kubaha uburiri bw'umugore wanjye. murungi karame ngwino hano icara hari ibyo nshaka ko tuvugana. murakoze
urakoze. umeze ute se umurungi? Akazi karagenda neza. Za raporo ziri hafi kurangira. Iki cyumweru kirarangira rwose mwazibonye. umurungi uzi neza ko atari raporo nshaka kukubaza. Rosalie, mbabarira ujye umbaza iby'akazi gusa. Iby'ubuzima bwanjye bwite rwose ujye ubireka. Nta cyiza kirimo, nta gishya kirimo, mbese ni ibisanzwe. umurungi rwose urabizi ko nubwo nkuyobora mu kazi uri inshuti yanjye by'umwihariko. iyo mbona ukuntu uhora wihebye witangiriye itama ubundi ukiyahuza akazi numva agahinda kanyishe ni ukuri. None se ko ntacyo wabikoraho Rosalie? Oya kirahari. Byihorera koko ko ibyabaye byabaye, kutasubiza iminsi inyuma igihe njye na Sostene twari dukundanye. uri hafi kumara umwaka uvuye ku mugabo wawe sibyo? wenda we wumva ari mwinshi ariko imyaka ugifite imbere yawe niyo myinshi cyane umurungi urumva. Agahinda kazaba karanyishe. oya humura. Nukuri byananiye kubyakira pe. Hari ubwo nibaza niba ibyo Sostene yankorera ari ukuri cyangwa naba ndota. ujye wumva ko atari wowe wenyine ko abagore batandukanye bahura n'ibibazo nk'ibyo wahuye nabyo. icyangombwa ni ukumenya kubyakira no guhindura ubuzima ukumva ko utangiye ubuzima bushya nawe ukabaho nk'umuntu mushya sibyo ma? Inama ngiriye ndazishimye Rosalie. komera. Uzagerageza ariko ntabwo byoroshye. humura. ni ukuva ku kazi njye na Chance tukigira mu kazu kacu. Umwana akambaza ibibazo bye bidashira kuri se. yo ndabyumva rwose. Mbese nkicwa n'agahinda nkabura icyo musubiza. Ubundi yasinzira nkigunga nkisomera igitabo nkareba filime. Ibibazo byandenga nabyo bikananira. Nkajya mu buriri nkarira. ndabizi ko ari kubaho umurungi ariko bigomba guhinduka. wishyiramo ko bigomba guhinduka rwose ko ugomba guha ubuzima bwawe undi murongo. Sostene umusigi inyuma kure yarakubabaje bihagije. ubu rero wimwemerera ko akomeza kukwicira ubuzima. Yarabwishe bihagije ntacyo nkiramira. ibyabaye byarabaye ariko byararangiye. ugomba kumva ko ugomba kubaho mu munezero ugahozwa ukongera ugakunda umurungi ukongera ugakundwa. ese ubwo byaba bimeze bitera? umurungi hari umuntu wagukunze. Koko ni ukuri hari umuntu wagukunze ariko umwima umwanya ngo abikubwire. umwima amaso kuko ushyira urukuta impande zawe zose ngo hatagira undi ubasha kukwinjirira mu mutima wawe. ubwo se ninde wankunze ko abashaka kuntesha umutwe batabura? humura. Abagabo bapfa kubona umugore ari wenyine bakumva ko amayira afunguye. ariko ivanemo ibyo bintu umurungi kandi ntiwumve ko abagabo bose ari babi. Jean Dudiye ni umuntu ugira ukuri. aragukunda kandi ntambeshya yambwije ukuri. umurungi wikwiyica ha Jean Dudiye umwanya aguhoze. wibwiye ko ibikomere by'urukundo byakira nta rundi rukundo ruje ngo rukomore. ego mana ariko se Jean Dudiye uriya nawe ntacika intege. yageze aho aza kukuririra. uriya ko yaraje mu kazi yarazanywe no gukunda. ni inshuti yanjye yambajije ibyawe ambaza impamvu udashaka kumukunda. umbabarire byabaye ngombwa ko mubwiza ukuri. nizere ko agiye kumpa amahoro. nizere ko wamwumvishije ko umutima wanjye utagikunda ukundi. ngo aguhe amahoro? amahoro rwose. ahubwo yiteguye guhinga uko ashoboye kose maze nawe ukamukunda. umurungi wikwitesha ayo mahirwe sha. wikwitesha umugabo mwiza nka Jean Dudiye. ndumva hari umuntu uje mbaye ngiye. ndumva hari umuntu uje. karibu. yewe mumbabarire ko barogoya rwose sinenzi ko muri mu kanama. mumbabarire ko Jean Dudiye karame tekereza ni ukuri uzi ko twarimo kukuvuga di. n'ubundi baca umugani ngo iyo bavuga ikirura gihita gihingutse umurizo. umurungi kuko mfata nk'ikirura basi mbwira mwamvugagaho ibyiza cyangwa n'ibibi? n'ibanga ryanjye n'umurungi di kuki se ushaka kurimenya? mbaye nsubiye mu biro Rosalie. oya have se umurungi
wincika utari wansobanurira ibyo mwamvugagaho rwose wigenda ko ntabyo umenya se urabishakira noneho kugira ngo mwice ikiru cyo kuganira ku muntu adahari nimuze tujye gusangira ibya saa sita dore amasaha y'ikiruhuko yari ageze sibyo se ibyo nabyo cyangwa n'ubundi nibyo byakugenzaga Jean de Dieu nibyo byangenzaga narinje kubatumira ariko kuko mwakosheje nimwe noneho muri bwishyure sawa icyo bisobanuye rwose ndemera ko amakosa ari ayanjye ndishyura ntiwumva se jya gufunga ibiro tugenda Umurungi ntagire vuba ahubwo mumenye ko dufite iminota mike. sosoma ni ubuziranenge n'ubuzima bwiza. ko mfunguye ukikanga sosiyete murayi se ni wowe ni jyewe yewe buriya nari mu bitekerezo bya kure bigenze biteze niba abakiriya basohotse ahangaha bagutesheje umutwe nabyo uriya mudamu aranutse cyane ngo ntiyumvishe ukuntu natsinzwe urubanza rwe si bakagira imana we ko abantu bajya bibwira ko abavoka turi imana urabyumva ra akumva se ko niyo yaba ari mu makosa ugomba kumuburanira agatsinda aburana n'amahugu arambwiye ngo nta yindi mpamvu natsinzwe ngo azira ko ari umugore ngo ngenzira abagore ngo kuko natandukanye n'uwanjye ngo ntabwo numva akababaro k'abagore ngo numva ko abagabo ari bo bafite ukuri buri gihe ntabwo byoroshye rwose niko sosiyete ubu bagiye kujya bahuza ibyawe wabayemo n'akazi kawe koko kandi ntaho bihuriye reka nkubwire murayi ndakumva rwose mfashe icyemezo cyo kutazongera kuburana imanza z'ubutane kubera iyo mpamvu se umukiriya uzajya uzana urubanza rw'ubutanangana nzajya mukuyoboraho aba ari wowe ufata icyo kibazo cye niba ikubana byinshi uzaza n'izindi manza nzigufashe n'ibyo kandi nta kundi ubwo nafashe icyemezo ariko se kubera iki sosiyete nuko yewe nubwo watanye n'umugore wawe ntivuga ko ubumenyi bwawe mu bijyanye n'imibanire bwononekaye yego ariko si ngomba pe ndabiretse pe nabiretse rwose ubwo ngubwo reka nicare tuganire reka nicare tuganire rwose igeza ku gatebe reka nicara ahangaha tuganire muraye ndakumva rwose buryo ufite ikirezi ntamenya ko kera koko ariko igihe wakibuze nibwo utangira kumva ko hari icyo ubura mu buzima bwawe nibyo rwose ndabona kutanezerewe ndabibona rwose kuva Umurungi yagenda sosiyete warahindutse cyane cyane hari ubwo rero uza ku kazi wakonje umuntu akagira ngo wanyagiwe kuba njye nyine numva bitanyoroheye muraye nkumbuye Umurungi none se sosiyete uriya mukobwa se ndavuga uriya musekereteri wa Matilda nta gahunda umuteganyaho kamana ibyanyu noneho musa nk'abishyize ku mugaragaro ibyacu byaranyobeye kuko kwibagirwa Umurungi byaranze neza ko Matilda agukunda cyane ra umva aragushaka kandi azaruhuka umurongoye amaherezo nzamurongora ariko sinzanezerwa kubera iki se murayi ntacyo nguhishe pe ndakumva rwose Matilda ntagera Umurungi mu ntege nibyo icyo uwo Umurungi yasize mu mutima wanjye niyo Matilda yagira ate ntiyakiziba rwose ariko uriya mugore waramukundaga cyane sosiyete we yagendere Umurungi naramukundaga cyane nuko yampemukiye akampemukira agatuma nananyerera kuri Matilda yarangiza akabigira urwitwazo akigendera akabigira urwitwazo ariko Umurungi hari umugore utagira ukwasa kuva none wadahari ubu nibwo mbibona ndakumva kandi ibyo nanjye ndabyemera Umurungi yari mwiza yagiraga inseko nziza yakiraga abashyitsi neza umva sosiyete wari waramutomboye rwose ya Imana yamugusubizaga pe
none se kutavuga uko yitaga ku rugo rwe uko yanyitagaho ngewe ubwanjye niyo nabaga namubwiye nabi yarabyihanganiraga akarenzaho akabyihanganira akanyereka inseko nziza ariko agiye gufata icyemezo yagifashe rimwe kandi agifata ntunguye rimwe gusa ntibishoboka. twari tumaze iminsi twaratonganye tutararana mu buriri nuko rero ijoro rimwe nigira kwa Matilda aramfata dore ko yahoraga dukeka yego yarabacungaga umunsi ku munsi nta jambo yambwiye yararize gusa ubwo byaramunaniye kubyihanganira bambi. oya Umurunga yagiraga umutima woroshye cyane yararize gusa ararira bukeye ntiyajya ku kazi ubwo nanjye nihagararaho by'abagabo nitwaza amakosa yari amaze iminsi nawe ankorera. kurumva koko muranyumvira ibisenya ingo none se kuki utasabye imbabazi ko Sosite iyo uca bugufi ugasaba umugore wawe imbabazi? ubwo nyine nagiye ku kazi hanyuma ntashye nkavuyeho nsanga arimo arafunga amavarisi ubwo yari agiye gutaha iwabo. ubwo nanjye ndasara umujinya uranyica mvuga ibigambo byinshi ngera aho ngaho nanirwa no kwifata mu kubita urushyi. umva warakosheje cyane Sosite warakosheje rwose hejuru y'amakosa yawe uramukubita koko uzi ko gukubita umugore wawe ari cyaha gikomeye. ari umuntu nari nasaze maze nawe ambwira amagambo yo kunsaza muraye nk'ubu nkangutse ngasanga Umurunga aryamye iruhande. mana we urumva rwose naba ameze nk'ubonekewe kuko kuva yagenda numva nihebye Matilda ntabasha kumunyibagiza byaranyobeye mbese. none umwaka wose urashize ugiye gushira tutabana kandi nubwo hari ibyo yampemukiye ariko nawe waramuhemukiye. ntabwo ugomba kuyibagiza Sosite ntuzabyiyibagize rwose waramuhemukiye. ibyo tubireke twese twarakosheje gusa icyo nzi nuko Umurunga atavuye ku mutima wanjye birumvikana ku buryo numva mukumbuye cyane. ariko rero Sosite wasanga nawe agukumbuye kuko njye inshuro nke nahuye nawe nabonaga atishimye yewe yaranananutse. ubu rero yarananutse ariko rwose bikimeze sinumva se ngo asigaye afite umugabo wamwinjiye ubu Umurunga yanyibagiwe kera. ariko rero niba bimeze bityo rero nawe ugerageza kumwivanamo kuko niba ubona mudashobora gusubirana ngo mwiyunge ibyo mugomba kubivamo mugatangira ubuzima bushya. buriya rero winjiye ndimo gutekereza umwana wanjye Chance kuva yajyana na nyina sindamubona sindanamuvugisha no kuri telefone. ariko si ubwo kuko aho ngo uwo mwana ntagukumbura Sosite wakagombye kuba waramusuye ukareba uko ameze ukamuha minerivare ukamugurira n'agakanzu ka papa arankunda erega abana bawe n'utundi duhenda abana umwana bigatuma kuzirikana nka papa. nyina ntabikunda ngaho da nkeka ko yanamunyangishije ahubwo arimo kumukundisha uwo mugabo mushya basigaye bakururana. ngaho da muraye ubu ejo ni umunsi w'amavuko w'umwana wanjye Chance kuva yavuka twamukoreraga umunsi mukuru none ndi kwibaza ukuntu bizagenda tutari kumwe bikanyobera. umva mubwiye Sosite gerageza nk'umuntu w'umugabo koresha uko ushoboye kose urebe ko wakwifuriza umwana wawe umunsi mwiza ariko ubundi kuki udashobora kugura kado ngo ujye no kumureba unabonereho na nyina urebe ko urukumbuzi rwagabanuka erega burya nta n'uwamenya burya impamba y'umwana ikiza na nyina. Sosite rwose ibyo bireke. ntibishoboka ibyo ntibikiri urimo wa mukobwa we ntubibona se ninde ukubwiye kumanura ayo mafoto y'umugore wa musaza wanjye n'umukobwa we ariko kuki wigiza nka Nespera ubu se ko kwiyebeye ko mu minsi iri imbere azaba ari jyewe muramukazi wawe sinkuzi Matiri sinkuzi nka fiyanse wa musaza wanjye icyo nzi gusa ni ukuri inshorekeye icyo nzi ni uko wasenyeye musaza wanjye wibeshya kuzasimbura umugore we Umurunga muri uru rugo. wintuke Spera singututse nkuvuze ukuri uvuze ko nyir'urugo yapfuye niwe ubumwishe aha muri uru rugo urinde ku buryo washaka kumanura aya mafoto ya nyir'urugo. nimara kuhamanika yanjye nkayasimbuza niho ubona ko mfite agaciro
kandi ntunkanga be na gato ntuzanankangariga n'igihe nzaba ndi umugore wa musaza wawe sinzagutinya ibyo bimenye urumva namaze kubona kuri bene b'abagore babuza abaramukazi baba amahoro di nanjye mpa amahoro rero kuri nuko utyoma ngututse nte nushaka kugenda uhamagare Sositene maze akubwire niba hari na rimwe nigeze ngirana ikibazo umurungi naramukundaga kandi mbisubiremo ntuzapfa umugeze mu ntege ubyumve ibyo ni wowe ubivuga Sositene abibona ukundi yaramutaga akaza kundeba iwanjye Sositene ntazagukunda nk'uko yakunze umurungi di bibwirwa n'iki se ikindi kandi wikomeza kwibeshya cyane ukururuka kuri Sositene kuko Sositene ni umugabo ufite umugore ese ubwo mu bwenge bwawe buke ujya wibuka ko Sositene ataratandukana n'umurungi nuko nari ntaramubwira ngo abikore ariko kuva amanuye aya mafoto nkaba ngiye kuhashyira yanjye Sositene arahita yibagirwa umurungi burundu uraseka ese kuki ari wowe ubyikorera kuki utareka Sositene ngo abe ari we ubikora niba agukunze ko nta gafoto kawe kari hano se mbe Matiri wabuze no kugira inama di nta n'inshuti ugira ntabwo ibyo bikureba ese niho urazi bera karibu sheri ko ntuvugana nabi na Matirida se habaye iki Sositene ndatunguwe cyane uzi ko nsanze uyu mukobwa yiha kumanura aya mafoto ya Murungi na Chance ngo amanikaye gusa cyangwa wibagiye ko hari urugo rwawe na Murungi sheri rwose nayamanuye none se ko Murungi yagutaye akigendera amafoto aracyamara iki muri saro ikindi kandi ntiyari na mwiza cyane ku buryo yakomeza kuba umutakwaho mbega noneho uratinyuka ugatukira umugore mu maso y'umugabo we umugore yishakiye ubwe akamukwa umugore wamubyariye umwana mwiza Chance ukamutukira mu maso ye nk'aho amurambagiza yari impumyi bera wirakara ko byari bikwiye ko tumanura amafoto y'umurungi hano ingora adashira byari bikwiye ahubwo ntakwiye kuba narabikoze kera umurungi aracyamara icyaha nabigukoreye hatagira umugore wanjye amafoto yaracyamara icyaha nabigukoreye niba ari ukubyifuza reka mfate aya mafoto y'umurungi nyitwarire ndetse n'ay'ubukwe bwanyu akira nayo kuko kuri njye umurungi azakomeza abe muri mu kazi wanjye uko ubyifuza rwose genda yakira twara umumera niri mu bone sheri umumera biramenya jyane ahubwo ni amahirwe kuko nari ngiye kuyatwika naho Chance nawe ntakiri umwana wawe amafoto ye nyitwarire oya amafoto ya Chance yarekera aho ngaho nasubire mu mwanya wayo ariko umva reka nkubwire ayo ngayo yose ari kumwe na nyina yatware yose yatwara ntayatware rwose twara sinyashaka kuyabona ntayatwara ngaho wirakara sheri wirakara ni ukuri ndabizi ko uriya mugore yakubabaje ariko ihangane sibyo ngiye kumanika amafoto yanjye ahari uriya mugore waguhemukiye maze ujya undeba kasurire kongere no nta mafoto nshaka muri iyi nzu ngwiki yaba yawe cyangwa y'umurungi nta mafoto nshaka kandi nta n'umuntu n'umwe nshaka kongera kumva mvugisha mwese muce hano mutahe n'ubundi sinarinje ntinda gusa narinje kukwibutsa ko uyu munsi ari aniveriseri ya Chance yujuje imyaka 8 ntabwo ujya kureba umwana wawe se zirumuze n'ivuriro ry'icyitegererezo rikungahaye ku miti gakondo ivuguruye nk'uko bisanzwe tuvura indwara zananiranye ahandi harimo na anime n'ibikoresho byayo bivurwa n'umuti twakoze wamamaye witwa Rwandan dukorera i Kigali ku Muhima haruguru y'ahahoze isoko ryashewe ni muri etaje y'ubururu hejuru y'abasore yo kwa Monika ugera Fresher i Musanze ho ni ku isoko ry'ibiribwa hanze ku muryango wa 69 nawe Rubavu ni muri gare ya Gisenyi ku muryango wa 14 hari ibindi wumva wadusobanuza waduhamagara kuri telefone zigendanwa 0788444756 cyangwa se kuri 0784647473 watubona kandi kuri email yacu info@zirumuze.com cyangwa se kuri website yacu wa@zirumuze.com. Zirumuze we wazigiye
gihe Kinyarwanda ni hafi yawe. Chance ese waje kwihisha ahangaha wenyine urarira? Ihurire mama, ihurire. Chance karame, kuki waje kwigunga aha wenyine mwana wa? ntabwo nshaka kujya muri saro. Chance niki cyaguteye agahinda mwana wa? Uyu ni umunsi wa anniversaire yawe, abana b'inshuti zayo baje bakuzaniye amagifuti, none wabasubiza kwigunga? Kuki mwana wa? Kuki koko? Kuki mwana wa? ndashaka kwigumira aha mu cyumba. Ngaho rero mbwira igitumye urira. Ninde wakubabaje Chance? Mama, ntabwo nshaka kujya gukatagata. Kubera iki se? nkumbuye papa. Mama, ni ubwa mbere ngize birthday data adahari ngampe gift. Chance sheri ihangane mwana wa, dadi turaza kumutelefona maze umusuhuze. Kandi humura nubwo dada adahari nzi neza ko yagukundaga, akwibuka kandi agutekereza, sibyo mwana wa? none se kuki ataza kudusura? kuki ataje muri birthday yanjye? Chance ntiwamenya impamvu dada ataje, ariko icyo ugomba kumenya nuko dada agukunda, sibyo? Dada aragukunda. Ngaho haguruka usanga abandi bana batababara, sibyo Chance? Abandi bana baje mu munsi mukuru wawe, rwose wibababaza. Tugende rero, reka nguhanagure neza, kandi ntibamenye ko warize. Ujye intwari mwana wanjye wo kumbabaza, urabizi ko nanjye mba mfite agahinda kenshi. mbabara mama, sinzongera kurira. Ntuzongere kurira rwose. gusa nuko nkumbuye papa, nkumbuye dadi. Ndabizi rwose ko mukumbuye mwana wanjye, ariko ugomba kuba intwari, urumva? Reka tugende. Twumvikane. Chance araje. Uyu munsi wa anniversaire ye agiye kubabwira akajambo keza, akajambo k'uyu munsi mukuru, icyo yifuza, maze narangiza mu muririmbire, maze akatega tumusangire, sibyo? Mwihangane gato numva tubonye abashyitsi mbanze mbafungurire. Chance, happy birthday. Happy birthday. Chance, happy birthday. Akira kado nanjye nkuzaniye Chance. Akira mama. murakoze. Murakoze cyane Rosalie. Nawe Jean Dodi. Murakoze namwe. Nimukomeze mwicare. Murakoze. Musanze yaragiye kutubwira akajambo keza ko kuri uyu munsi. Birumvikana. Ubundi agakata gato twese tukamuririmbira. Mbega byiza, ni byiza pe. Ahubwo tuziye igihe. Sibyo Jean Dodi? Twabaze neza cyane rwose. Ahubwo twe tugiye gomba kubona aho Chance akata gato. Tuziye igihe rwose. Ngaho Chance, tubwira ijambo ryawe ry'umunsi mukuru. Dore wujuje kandi imyaka 8. Ese abana utege amatwi Chance. Muceceke twumva, ariko muceceke twumve Chance rwose. ijambo ryanjye ni ndifuza ko na papa yaba yari mu munsi mukuru wanjye turi kumwe. ubwo nyine inshuti zanjye zose zimaze kumenya ko dukundana, kandi bose baragushima cyane, ni ukuri. muri make bose bambwira ko natomboye. Sosite, tekereza ko tuzabana ryari? Sosite sheri, utege matiri. akuzi ko amaze akanya nivugisha nibwira ngo uranyumva. Wari uri mu biki Sosite? Matiri, wihanganye, hari uwongeye kuvugisha ndaje. Utariye koko? Ihangane. Umurungi, ndabona utarataye igihe cyawe de. Sositene. Yewe ndabona ko wihutiye guhita unsimbuza undi mugabo. Niko ye. Ese iyo uvugisha kuri ko ari cyo wowe wari ugambiriye ra? Ubusa ntugaragaye. Warajyaga wigira umutagatifu, wigira nyoni nyinshi umumarayika. Ngo mama arakubeshyera.
harewe Jean Dodi uyu niwe wari umugabo wanjye ni papa Chance urabona uko namukubwiye ntacyo nabeshye kuba yari umugabo wawe se bivuga ko agomba kukubahuka akagusanga muri resitora urimo kurya akagutoka cyangwa n'injye ashaka ceceka nawe ntacyo ufite kuvuga ntugomba kwivanga mu bibazo byanjye n'umugore wanjye ndakumenyesha ko ntakiri umugore wawe uruwande tumaze umwaka n'igice tutabana nta jambo ukimfiteho rero si ibyo se naguhaye amahoro ngusigira amatirida wawe nguriya musanga undekage nibereho mwiza ntagende rwose avanga ko ibyo urimo kuvuga byose ari ubusa imbere y'amategeko uracyari umugore wanjye wemewe ariko ndabona ibi bintu ari ukurengera rwose umva reka nkubwire Murungi haguruka twigendere rwose kuko ndumva ntabasha kwihanganira amagambo uyu mugabo arimo kuza avuga ntuntuke wa mugabo we ntuntuke kandi ntiwibeshye ko uyu Murungi njyewe nkimukeneye sinkimukeneye ngaho jyana uzatwara nanjye singukeneye na gato nagusize nkureba di ahubwo njyewe ndibaza ikibazo gitumye ananirwa kurya akaza gutera amahane hano kuba usigaye wifitiye inshuti yawe bimubabaje he cyane ko hariya nawe yicaranye n'inshoreke si ibyo ariyo nayo yaduseye ndakumenyesha ko ntazihanganira kubona witwara uko wiboneye njye nakwihanganira kuko ubona wiyandarika wajya wiza gutera amati kwa ngaho wirirwa usohokana n'abahehe karamaze wowe umenye ko uri nyina w'abana banjye wowe ngo wabimenye ayewe ugira umwana harya bambe nibutse ko wamporaga ko ntabyara undi mwana hanyuma siriya nkumi maze kukubyarira bangahe da uwo mfumo rugiye reka amatwi ubwire mbabarira wifuza nabi hatagira n'umuntu ukumva ahangaha muri resitora uterana amagambo n'uriya musazi umusazi n'indu wa mugari nibyo umusazi n'indu sosene ntakwiye kumfusha umwuka wanjye gusa twigendere rwose umusenzi gusa urambonera mwohoye nimwohoye urambonera koko urambonera ariko si ubwo urumva byari ngombwa kureka ibiryo byawe nyinshi ukajya kuvugisha uriya mugore uzi ko uzi kwisuzuguza iyo amazi akubwira ngo ntuyoge nawe yasubiza ko nta mbyiro ufite ariko njye nibaza Umurungi icyo wari waramukunzemo kikanyobera si ukuntu harimo biye ceceka nta bitekerezo musabye kongera ku bimaze kuba kandi Umurungi umufashe hasi haguruka dutaye ndetse haguruka tugende ujya hehe utariye kandi nanjye ibyanjye sindabimara njye nakubwiye ngo haguruka tugende ariko se w'inkurubana nta magambo tugende cyangwa utatuma ngwino intebe ariko njyewe rwose sinumva ukuntu umuntu njye ashobora kugutesha umutwe bigezaho tugende cyangwa usigara ndakura ariko ndijyana igihe uhereye unaniwe kurya rega ukajya umwibonekeza n'imbere umubwira ibyo atitayeho ndakura rero ubwo aragutaye arigendeye utangiye kuzana umujinya uwontura none tugiye tutanariye wowe kuva wowe wanamubona ntiwigeze unatamira n'ikintu ariko se tugende ariko se w'inkurubana Matilda ndavuze ngo jya mu modoka w'inkurubana ndijyana jya mu modoka ariko se urihutishwa n'iki ushaka kubakurikira cyangwa ese ni iki kigusajije aka kanya ni ishyari ugeze rero ko kubonye ko ari kumwe n'uriya mugabo mwiza nubwo mwatanye rwose ngewe mbona utifuza ko wari umugabo n'umwenge vugisha ukora iki se Matilda ndakura ndijyana se amahoro gabanyaho disikuru zawe gabanya ayo magambo cyangwa umbwira iki kimodoka nyikubite mu ipironi ahubwo mana nyagasani ahubwo se ushaka kunyica ushaka kunyicara gabanya amagambo rero ariko ubwo ni Umurungi nzira cyangwa sosite ngewe maze kurambirwa guhora nsuzugurwa ngo ndishoreke yawe bingeza aha nakubwiye ngo winsakuriza kuko nawe uri kunyongerera ibibazo gabanya amagambo sositene ngewe ndarambiwe nongere mbigusubiremo ndarambiwe ibintu ni bibiri urumva niba wumva ugikunda Umurungi nugera ku cyapa uhagarare mve muri iyi modoka yawe uranyumva niba kandi ari ngewe ukunda fata icyemezo cyo gutandukana burundu na Umurungi imbere y'amategeko maze aba ari igihe urongora ngayanagure sheri ihangane rwose wita umutwe kuri uriya mugabo utanagukwiriye rwose mbabarira kandi mbabarire Jean Dodi ibintu byambayeho byantunguye cyane byagutunguye se kandi kuva naviwe nari ntaramuca iryera arangije ngo hejuru amubwira amagambo mabi kuriya koko
umurungi uretse kukuba ubundi numvaga nakubita uriya mugabo iyo mu mashako kuko yanteye umujinya cyane rwose ushaka kubyumva kandi njye byanyibukije ibintu byinshi cyane ntari nagitekerezaho wikongerera kubitekereza ibikomere yanteye byongeye birafunguka waretse nkaguhoza mbabarira ni ukuri waretse nkakurongora nkakwibagiza ibyo byose kandi ko nzakubera umugabo mwiza wambabariye ni ukuri umva Jean Dodi uri umuntu mwiza pe ariko byumbwira ntibishoboka kuva kera naraguhakaniye nta kidashoboka ariko ntiwagumya kubaho gutya wigunze nubwo nsigaye ngerageza kukuba hafi ariko nyemerera ijoro uraze maze ukubwe neza sibyo kuki wiyica wihura ikigo mbabarira unsubize ntiwabonye ko umugabo wawe yifitiye inkumi yo kumuhoza uriya mukobwa barasangamo mu wa kera rwose kandi njye sinakora sinakwitwara nabi mfite n'umwana w'umukobwa ngomba guhurire bwiza n'urugero rwiza nzagufasha kumurera urumva mubere se mwiteho urumva urabizi ukuntu ngukunda umurungi uri na chance ntacyo muzamburana ndabizi ko nkubera umwana mubi Jado ndakubabaza ntacyo nkwabarira umurungi ndabizi ko wakomeretse cyane urumva ndabisikana pe nzi ko n'impamvu utajya umbwira ko nkonye n'ibikomere ugifite mbabarira unyemerera umbere umugore nzi neza ko nitubana uzahita unkunda wibagiwe ko imbere y'amategeko nkiri umugore wa Sositene koko Jean Dodi ndabizi urumva nawe umugore wawe gute koko umva reka nkubwire wowe jya kwaka gatanya nta kundi uzagenda ubisabe Sositene mutandukane kandi azabikwemerera ngo abashe kurongora iriya nkumi bari kumwe urumva maze natwe dusezerane umurungi nitubana urukundo ruzaza uzankunda ndabizi uremeye ubu ntacyo nahita ngusubiza Jean Dodi kubera iki nzabanza mbitekerezeho mbanze mvugane na Sositene niho nzaguha igisubizo naho igihe cyose nkiri umugore w'umugabo nta burenganzira mfite bwo kugira icyo mvuga umurungi wageze umunsi muremure none ngaho reka ntahe nta hejuru kandi ujya mu ruhuke sibyo nibyo urakoze Jean Dodi bayi singuherekeje dore byabaye mu gicuku cyane bayisha urote byiza turi kumwe ngaho genda wanjye kandi sibyo kuki rwose nkomeza kubabaza Jean Dodi kandi ankunda ariko se mubeshye ko mukunda kandi mu mutima wanjye hakibamo Sositene aho sinkeneye umugabo wo kumpoza kwahise agaruka se yibagiwe ikibuga se ni wowe ni njyewe njyenyine niko Sositene ni gute utinyuka nyuma y'amagambo mabi wambwira imbere y'inshuti yanjye ukaba ujanira ijoro ntacyo umunangaho sohoka nsengero uriya mugabo agenda mbega amasaha narindiriye mu modoka ncunga ko agenda we kuki koko mpemukira winjiza abandi bagabo koko murenge ariko Sositene haguruka utahe ndabona wananyweye inzoga singukeneye rwose mu rugo rwanjye naguhaye amahoro nanjye mpa amahoro oya ntahongerega uragenda da iri joro ndararana nawe ndararana n'umugore wanjye w'isezerano urumva ntabwo nzajya ntuma abandi banyonera ntunuye amaso ndaho ngaho ndeba gusa ugira isoni nke uzi ko wasaze Sositene ni gute watinyuka kuvuga ngo uje kurara hano kuko iri joro ni wowe turarana rega nta wundi uri umugore wanjye kandi sinakwibagiwe ndahubwo nyegera umurungi ndashayicara ahangaha ngwino niyibutsa agahumuro kawe keza mugore mwiza ariko si ubu koko we ntiwari unkumbuye koko Sositene ndakubwiye ngo wasaze si wowe se wansajije hari uwundi ko muna witse umutwe mu bitabo se wananiwe nzi ngufashe kubipanga amatiri mana yanjye ese ni wowe murayi mana yanjye siko nkanze sinari ko ibiro bifunguye rwose ukuntu wazindutse umenya waraye udasinziriye rwose aha ubivuze ukuri rwose
naraye ntasinziriye pe. waba udasinziriye? Mm. reka mvunukire kamuri agatebe hano mbwira. Wicare neza katagugusha. Matilda rero urabizi ko abavuga turi nk'abaganga. Ndabizi. tuzi gutega amatwi tugira ibanga kandi tujya inama. ngaho mbwira ikibazo ufite ndakumva. mbwira rwose. Urakoze Murayi. Nibyo koko kuganira nawe birandohura. nibyo rwose ndakumva. ariko se Matilda ni Sositene? Yego ni Sositene rwose. ni ukuri bye byaranyobeye pe. ameze nk'umusazi neza neza. bishoboka. aherutse kubona wari umugore we yisohokanye n'undi mugabo. nuko aba ataye umutwe anyura igitaraganya agenda nabwo ambwira nabi. mva rero ihangane rwose. buriya Sositene ugomba kumwumva. Sositene yarakomeretse. ndabizi. reka buriya ntabwo byoroshye kubura umugore wawe, kubura urukundo rwawe rwa mbere, ariko wenda azagera ahamenyere. none se niyo mpamvu amutaza koko. oya Matilda rwose ibyo ntabwo nabimenya, simbizi pe. ariko rero wazamubwira mukabiganiraho. naramubwiye ngo yake gatanya tubane cyangwa dutandukane. nuko se none ngo bimeze bite nyine? yakubwiye ngo iki? nyine yemeye kuzashaka umugore bakabiganira bakareba uko bakwaka gatanya nyine bitabaye ibintu birebire byo guterana amagambo. asigaye tugasezerana. ntiwumva se? sinumva se ahubwo ugize amahirwe. yego ariko Sositene rwose yarahindutse cyane. nk'iki cyumweru cyose kuva yabona uwo mugore we nta kigeri iwanjye habe na gato. urabizi ko iwe yarahiye ngo ntawe azararana nawe mu buriri bw'uwo mugore we. ariko nanjye arimo arampunga rwose. mva Matilda wowe uzamwegere muganire wumve ikibimutera. Murayi ndakumva cyane rwose. wowe koko iyo ubona uko ibintu bimeze ubona hari amahirwe mfitanye na Sositene. amahirwe? ubona koko niyo twanabana tuzabaho turi urugo runezerewe. ariko se Matilda kuki ufite ubwoba? ubwoba ni ubwiki? ni ukuri kose mbona Sositene ashobora kuba agikunda umugore we wa mbere. sinzi ibyo Umurunga yamuhaye pe. oya wowe wirira tuza. reka ntabwo byoroshye gukunda n'umuntu wakomeretse. nanjye birankomeza. nawe ujye ugerageza Sositene umutware buhoro buhoro umworohere. kandi ni munabana uzamenye ko hari ibintu ugomba kwihanganira. cyangwa se uzaza cyangwa nawe uzishakira undi musore. ariko se ubundi Matilda wowe ubona utariyiciye ubuzima ko hari umwana w'umukobwa utari mubi niba wagiye gukuruka ku mugabo ufite umugore ukagira naho impamvu yo gutana kwabo ugatandukanya umugore n'umugabo basezeranye. Murayi ndakumva yewe. ni uko umfata nk'umuhemu. yewe nzi ko wasenye urugo rw'abandi mbabarira ariko kandi nzi ko nawe urimo wihemukira. nawe nzi ko wihemukira uriyicira ubuzima. urata igihe cyawe ku mugabo imbere y'amategeko ugifite umugore nawe kandi wemera kubona ko yitwara nk'ugikunda umugore we wa mbere kandi nta wamenya ibyo babanye. ibyo byihorere Murayi. nkunda Sositene kandi bigeze kure nta garuriro. ngaho ubone chance rero nzabona wenda mubana nanjye nifuza ko mwatera imbere. ese tuzaba twabanye na Umurunga uri hariya. ahantu haratuje. niba ari uko ari ku cyumweru nta bantu benshi bahari. nibyo ni ukuri. nubwo ntaherukaga ndaba ntakiri heza cyane. none se Umurunga yego ese ko wabuze ndi? shago dasi nakwibagiwe ni ukuri gusa naragiye mperanwa n'akazi. uzi ko Rozari nari wajyaga ambwira amakuru yawe ma akambwira ukuntu yabuze akazi ngo udatekereza Sositene. aha maze dore impamvu nguhunga goda ntikanuma nkamara igihe ntakugeraho. niyo nta yindi. iyihe se Umurunga? ndabizi uhora umbwira Sositene unserereza ngo ndacyamukunda. kuki Sositene utamwibagirwa? reka nkubwire na n'ubu nabigusubiramo ko witwa Sositene akigukunda. ahubwo agiye gusazwa n'ishyari ngo hari umugabo usigaye gusohokana. ibyo pe na Sositene yaratubonanye. nyihera neza iby'uwo mugabo nyawe yaba afite gahunda se? gahunda arayifite cyane
ikibazo ni njye ndacyari umugore wa sositene imbere y'amategeko ariko kandi ntakubeshye goda sositene nanjye ntaramva ku mutima ibyo uvuga ntiwibeshye ibyanyu namwe biteye icyo n'iki ni ukuri ubwo muzagumya mubeho buri wese ku ruhande rwe mu gahinda kandi mukundana koko ubundi se navuye kwa sositene ntamukunda gusa nuko kubana nawe byari bitagishobotse ntanakibasha no kwihangana ndabyumva ku buryo ubwo da nafashe icyemezo gikomeye icyemezo cy'umurungi icyemezo cyo kujya kwaka gatanya mu rukiko ubundi nkazibanira na Jean de Dieu nkunda Jean de Dieu ni uwo mugabo mbese yo muzabana gute se kandi ugikunda sositene disi bizagera aho benshiremo ni ukuri wa mugani se nintaha Jean de Dieu umwanya wo kwinjira mu buzima bwanjye azanyomora ati ngo nyiri ibisazi sositene yanteye nta kundi rwose none se ko we na sositene munaniye ko mwanze kwiyunga ngo musubirane ngire ntego goda bifata uko biri icyemezo namaze kugifata ikiye se kandi nahundi nazasara hari ikintu rero ntakubwiye iki se ariko usigaye umisha ibintu nawe goda ndakumva wari uzi ko sositene aherutse kugera iwanjye kereka ye yarashyize aza kugusura se no kureba umwana aha ibyari bimuzanye ko ari sipesiyarira ni ishyari ryari ryamushajije nta kindi riramushyigura mbona yinjiye iwanjye mu gicuku bime neza rero nyine uwo munsi mbonana na Jean de Dieu dusangira yaraje n'umujinya mwinshi arantuka maze duhita tumuhunga turitahira nuko sinari nzi niba azi naho ntuye ngiye kumva nuva mu gicuku arakomanze yababa we mfunguye mbona niwe yababa we goda iryo joro sositene yanze gutaha ntakubeshye kandi nanjye sinifuzaga ko ataha wimbeshye mwararanye buracya cyane rwose kandi namerewe neza kuva naviwe nta wundi mugabo nigeze mbonana nawe ariko sositene yaravuze ngo ndarara ni ukuri goda mbura imbaraga zo kumuhakanira ndumiwe ni ukuri nta kindi narenzaho pe sinakubwiye ngo iby'abagabo n'abagore ntihakagire ubyishinga uriya muntu muracyakundana kuva icyo gihe sindongera no kumubona gusa ngomba kumushaka tukajya mu rukiko tugatandukana ku neza kandi kuko ntakundanye n'undi ngo nibagirwe sositene nazasaza nabi ibyo wongewe se ko bibabaje maze nibwira ko ibintu byanyu bigiye gusubira ku murongo ndakubonye numva ntagenda ntakubwiye icyo ngutekerezaho madamu kivuga ugende uyise n'indi umurungi amva nawe ntiyanshoreke ya sositene uyu niwe matirida numva mbega agahinda k'umukobwa umva ngewe ntabwo ndi ishoreke ya sositene muranyumva ndi fiyanse we no mu minsi mikeya turaho tubana ahubwo igihe mwakururukaniye nibwiraga ko umaze kumubyarira nka kabiri ahubwo gatari ngaho genda se uzagira urwo ruhire nibyo rero nari nje kukubwira urumva sositene wamusize umureba ubu ni fiyanse wanjye mushyire hasi urumva reka gukomeza kumutesha umutwe kuko ntakikwitayeho rwose ambo muko uzaba no gutukana cyangwa vahagenda ntabwo ntukana vahagenda ntabwo ntukana mwihorere goda mwihorere twikomereza ikiganiro avuge narambirwa aragiye oya nibyo nakubwira yewe ntiyantesha igihe cyane ako nta n'impamvu yo kudutesha igihe urabona ko yamanjiriwe niyo mpamvu aje gutukana ntagenda ntabwo kangata ngo ne ndagiye nyine genda ubwo se urabona uri uwuhe ahubwo kandi ndabona nkuzi nzi hehe se mama da nzi hehe harabona ko ubonye na murungi nka murungi nanjye ndi fiyanse wa sositene nitwa matirida ni byiza noneho ngewe nitwa Jean de Dieu waje umuherekeje rero hano ku rukiko umva nawe numva yari kwizana aje kuburana wamuherekeje ndabyumva ariko apfa kumara gusinyira gatanya tuhita dutangira gupanga ubukwe bwacu yewe nanjye naje mperekeje umurungi mbese ni ibibazo bimwe nk'ibyawe ariko umurungi namara gutana na sositene turahita dupanga iki ubukwe nagereje ariko bimeze nda sositene rero tumaranye igihe wumva ze ahubwo twaratinze yewe ndumva mukundana cyane si byo se yewe ni imana izi ibyayo
aha ni imana izabijyamo nta kundi. ko ni imana izabijyamo rwose ko numva wihebye se bizite kandi yewe uko bucya nuko bwira ngenda dushaka kumuyoberwa neza neza. oya ibintu uvuga ntabwo byumva rwose kubera iki se kandi aho warushijeho kumumenya ni nk'umwana agenda ahinduka pe agenda ahinduka cyane mbona atakishimye ubundi akambwira nabi ntabwo byumvikana nkeka ko atari ibintu byoroshye hari byoroshye urugamba ruri imbere hari urugamba ruri imbere rwose nawe se hari ibyo ujya ubona bidasanzwe kuri umurungi cyane rwose reka nkubwire umurungi ni umugore mwiza pe ndamukunda kandi ndamwubaha ariko nkeka ko atigeze ahanagura susitene mu mutima we yego nyine wenda nizere ko nitumara kubana azagenda buhoro buhoro ahinduka akankunda ariko nubwo nibaza niba susitene atandongoye kuko nta wundi mukobwa bakururana bikanyobera ntekereza ni ukuri cyangwa se atari uko mwihambiraho byo ndabibona ko atankunda rwose matiri karame ariko none twaba turimo twishyira mu bibazo dusanga abantu batadukunda bafite ibikomere bikomeye mu mitima yabo. reba nk'ubu kuva susitene yambwira ko umurungi bumvikanye ko bagiye gutandukana yatangiye guhinduka akanshihura nabi cyane rero nyumvire ngewe noneho kuva umurungi yamara kubona itariki yo kuza nyine aha ku rukiko urumva ntakivuga pe yaracecetse burundu nawe se ava ku kazi ubundi akajya mu buriri akarira yego yezu pe amashuka akayuzuza mbese narayobewe pe rwose witwa susitene we rero ni urundi rwego ntakirya ntakize gukora ahubwo njya kumureba agasanga ashaka kwiyahuza inzoga gusa yewe njye ntakinkeneye rwose ibintu ni ibyo kwigwaho pe ariko jean dodi hari ikintu natekereje ngo watekereje iki cy'ubwo njya ntekereza ko susitene agikunda umugore we ni nawe arwaye nta kabuza umuntu ni mugari ni nako gahinda arwaye rwose kuba rero agiye gusinyira agatanya ni nkaho azaba yiteye icyuma mu mutima ibyo wirirwa uvunika byo narabibonye nta nubwo nanabishidikanyaho pe kuko nabonye ukuntu susitene afuha kuko yabonye asangira n'umurungi ubundi akananirwa kurya akaza gutukana mbona ko nta kindi kimukoresha uretse urukundo kandi ubona n'umurungi kimukunda none atamukunda amaze igihe arwajwe n'iki ahungabanijwe n'iki jean dodi uzi n'ibindi ndakumva aba bantu twakunze turabafite cyangwa turarota ubwo bagiye gutana reka tuzagerageze nyuma turebe ko twabibagiza urukundo rwabo rwa mbere nta kindi nta n'umutima nifitiye nakunda ariko kuri sinjye urota basohotse mu rukiko bakatubwira ko bamaze gusinyira agatanya ahasigaye urugamba rutangire mva kuko kubeshya ni kubi urankurikira ndakumva gukunda bariya bantu babiri ntabwo byoroshye na gato urankurikira ni urugamba tugomba kurwana dushikamye kandi mva ngewe niyemeje kururwana ngewe narabyiyemeje ahubwo se wowe jean dodi none se uri imyotsi cy'umurungi njye ndibaza ngo turategereza na ryari igihe twicariye hano perezida w'urukiko araza ryari ngo yunge ibyo yunga ariko isaha baduhaye ntiragera hasigaye akanya gato reka twihangane sibyo harya ibi ni ngombwa cyo kubanza kutwunga mbwira wowe uzi iby'amategeko kuki ubu bari mu kudutesha igihe ni ngombwa cyane umurungi erega n'itegeko mbere y'uko umugore n'umugabo batangira kuburana agatanya perezida w'urukiko abanza kubahuza akagerageza kubunga noneho byananirana urubanza rugakomeza ubu se aratwunga iki twarananiwe kwikemura ibibazo byacu turi abantu bakuru
arafata se siparada arapfuke ku bikomere wanteye cyangwa pomada nkande ngo nkunde niyunge nawe. ese kuvuga ibikomere naguteye kuki wowe wibagirwa ibyo wanteye umurungi kuki ubyibagirwa? bivuge vuga rwose nakugize ntengewe na n'ubu ukinkomeretsa ukatinyuka ukaza no ku rukiko uherekejwe n'uriya mugabo wawe kuki ugumya kuntera icyuma mu mutima umurungi kuki koko? Jean de Dieu yakugeza ati ko tutakibana ko nawe ufite Matilda asa naho yabaye umugore wawe kandi ko yaranaguherekeje akugujya wibuka ukuntu wancaga nyuma soste koko uriho bikoreraga iki koko uzi ukuntu nagukundaga. Ndabizi ko naguhemukiye umurungi gusa mbabarira rwose nitunatandukana tujye duhura unsuhuze sibyo? Soste mbabarira njye nkwibariza ikibazo kimwe. Nanjye mbabarira nkwibariza ikibazo kimwe. Ni ku murungi uriya mugabo uramukunda? Ku mana yanjye we aha ntunambaza amakuru y'umwana wawe ahubwo ukambaza yuriya mugabo. Jean de Dieu mupfiki koko kucya kuba mu mutwe dupfa ko nkorera ku mugore dupfa ko muhorana dupfa ko agiye kuzakuntwara ariko nanjye ntabwo nzabyihanganira. ko ufite Matilda unshakaho iki ko mu gihe gito tugiye gutana njye nawe? Matilda sinigeze na rimwe mukunda nk'uko nagukunze. Matilda ntiyigeze abasha kugera aho wowe wageze. Matilda ntiyigeze abasha kunshimisha nk'uko wowe wanshimishaga. Yego nzamurongora ariko namabura kindi. Ngaho reka nkubaze ikibazo nashaka kubaza perezida ataraza dore amasaha aragiye. Banza unsubize icyo nakubajije. Uriya mugabo uramukunda cyangwa ntumukunda? Nta muntu nigeze nkunda nk'uko nagukunze Soste. Jean de Dieu ni umugabo mwiza aranyuba akamba hafi ariko na n'ubu sindabasha kumukunda. Ntako ntagize ngo nkwibagirwe ariko byarananiye. Sinakwibagirwa urukundo rwanjye rwa mbere. Umurungi rya joro nza kukuraza ukamfata neza nahise mbibona ko nkunda. Kuva kirya gihe sindongera kwegera Matilda. Byarananiye pe ndahumiriza ariko akaba ari wowe nibonera. Ariko ubundi koko wanyangiye iki Soste? Ikintu cyatumye unyanga ukantoteza ukamanagura mu mutima wawe iki? Mbabarira umbwira ikintu cyateye mu rugo rwacu tugashwana n'ukuntu twakundanaga. Nakugize ne Soste? Mbabarira umurungi mbabarira wibagirwa ibyo bintu byose bibi nagukoreraga kuko sinzi ibisazi byari byaramfashe. Nkumva amabwire ya mama mbabarira sha sinigeze nkwanga mu by'ukuri sinigeze ndekeraho kugukunda rwose. Mbabarira Soste. Imyaka irenga 2 twaye tumaze tubaho mu gahinda umundukwe tugikundana. Kimwe nawe nanjye sinigeze nibagirwa urukundo rwanjye rwa mbere umurungi. Kuva umunsi nsanga uri mu hambiro twawe wigendeye umutima wanjye wahise ushenguka. Sinigeze nongera kuba Sostene wa kera. Sinigeze nongera kwishima uretse rya joro uzi ubwo nakuyahoragaho nkusanga iwawe. Nari nzi ko njugunya hanze. Umurungi urangije unyakira neza. Icyo gihe byambayeho nanjye simbizi gusa imbere yawe ndiyibagirwa. Ikindi nabonye ko nari ngukumbuye cyane. Soste kuki koko twasaze? Umurungi ndacyagukunda. Ubuzima bwanjye nawe nubwo umwana wanjye chance uri mu biganza byacu twembi. Kuva tugikundana nta kidashoboka Soste. Mbabarira amakosa yose nagukoreye. Mbabariraho naba narakobaje hose. Sheri ndishimye kuvuga ngiye ku kinkunda. Nanjye mbabarira umurungi
sinavuga ibyo nagukoshereje ngo mbirangize ni byinshi ariko nzi ko umutima ufite urukundo nzi ko umutima ugira imbabazi wemereye kandi kuzakwibagiza ibyakubabaje byose nzi umuntu uri bwishime akarengwa n'umunezero umwana wacu Chance. Chance disi sinigeze nibagirwa umwana wanjye uze nkwereke impano namuguriraga uko namutekerezaga gusa nkibaza uko nazimugezaho. urakoze cyane Sositene. nanjye nakomezaga kumwibutsa igihe cyose ko dadi wamukunda ko atigeze amwibagirwa dore ko hari ubwo yagukumburaga akarira. oya nawe nzamuhoza mwibagize iyo minsi yabayeho ababyeyi be batari kumwe umurungi nzi abantu bari bubabare bariya babiri baduherekeje Jean Dodier na Matilda barababara ahubwo bagize imana kuko bari bagiye gukora ikosa rikomeye kubana n'abantu batabakunda imitima yabo n'ibitekerezo biri ahandi. ahubwo nitwe twari tugiye gukora ikosa rikomeye umurungi gutandukana kandi tugikundana gutandukana kandi buri wese yifuza undi. urukundo rwacu rwa mbere rwari rufite imbaraga nyinshi kandi ruzakomeze ruduhuze. Sositene haguruka tugende dore hasigaye umunota umwe ngo tubonane na perezida w'urukiko. wamugane ntibikiri ngombwa ko twunga twabyikoreye cyangwa batwicaje muri iki cyumba twenyine ngo tugire umwanya wo kuganira. aba bantu ni abahanga pe naho se batubwire ngo tuzabonana na perezida w'urukiko saa 4 ngo ariko tuzahagera isaha mbere. ariko hari ikintu nakubwiye umurungi uzi ko icyumba cyacu kimwe cyanjye nawe nyine nta mugore n'umwe nigeze nemerera ko akinjiramo rahira na Matilda ntabwo akizi mu by'ukuri sinigeze mu mutima wanjye. Sositene karame ibyo mbwiye bingeze ku mutima kandi nanjye nkurahiye ko uretse wowe na rya joro uzi nta wundi mugabo nigeze rwose. urakoze umurungi undemye agatima ngaho tugende njye kugufasha gupanga dutaye sibyo iri joro nyine urarara mu rugo rwawe uve mu icumbi nta gihe cyo guta rwose Sositene imyaka twataye irahagije tugire tugende tujye gusana ibyo twangije. muri uyu mukino umurunga w'urukundo wanditswe n'umubyeyi Desituri Sylvia mwumvisemo umurungi mwakiniwe na nyirarukundo Beatrice, Sositene mwakiniwe na Niyitegeka Graciane, Esperance mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette, Gaudence mwakiniwe na Gasibirege Antoinette, Jean Dodier mwakiniwe na Twagirayezu Evariste, Matilda mwakiniwe na Karangwa Liliane, Rosalinda mwakiniwe na Murizaboro Marie Antoinette, Murayire mwakiniwe na Tuyishime Jean Dodier, naho uwabakiniye Chance ni Irakoze Sabine. umutoza w'abakinnyi ni Musedizi Jean Dodier, wafashe amajwi abakinnyi ni Habukubaho Hyacinthe. nimugire ijoro ryiza. Ikinamico.